Nongeye kubaha ikaze kuri Ndabaga TV, urubuga rw'ibitekerezo byaba ibitekerezo byanjye cyangwa ibitekerezo by'abandi bantu. Uyu munsi rero turi ku itariki ya 17 Mutarama mwaka wa 2021. Ahangaha turi harakonje cyane, hakaba hari no kugwa neje. Abafite ubushyuhe bwinshi mutwohereze. Mbere yo gutangira reka mbisabire ushobora gukanda kuri subscribe, ugakanda kuzogera, kuri like, share, kandi ugatanga n'igitekerezo cyanyu. Nkuko bisanzwe njye muri kumva ndi Constance Mutimukeye, mukamushobora no kunyandikira kuri byageze kwa ndabaga@gmail.com. Muri iyi minsi rero mu gihugu cy'Ubufaransa mu itangazamakuru harimo haranyura inkuru nyinshi zirebana n'uruhare rw'igihugu cy'Ubufaransa mu mahano yagwiriye u Rwanda nk'uko Paul Kagame yabyise. Hakaba hari abantu bakeka ko ibyo birimo biraturuka kuri ya komisiyo y'amateka izasohora umwanzuro wayo mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka. Ariko ntabwo ari itangazamakuru ryo mu Bufaransa gusa rimwe yandika kuri iyo ngingo, kuko n'ikinyamakuru igihe.com gikunze gukorera leta ya Kigali nacyo kirimo kirabyandikaho. Uyu munsi rero mfite umutumirwa, akaba ari umunyarwanda uba mu gihugu cy'Ubufaransa, ugiye kudusangiza isesengura rye kuri iyo ngingo. Ntimujye kure. N'abatingiye rero umutumirwa wacu ni Nyangoga Hervé Oscar. Reka muhe ikaze, muhe umwanya wo gusuhuza abari gukurikira kino kiganiro, unatwibwire mu magambo make. Murakoze Constance, nk'uko uzi nitwa Nyangoga Hervé Oscar, ba mu gihugu cy'Ubufaransa, nkaba ndi umunyarwanda, nkaba ndi n'umufaransa, nkaba ndi umuntu ukunda gukurikirana ibibazo by'u Rwanda kuko ari igihugu navukiyemo. Buru ntashimishijwe no kuba numiye kuri Ndabaga TV, nkaba rero nsuje abayikurikira kandi mbifuriza ibi byiza n'umwaka mushya wa 2021. Nkuko nabivuze nanjye ikiganiro muri aka kanya tugiye kuganira ku bintu bimaze iminsi binyura mu itangazamakuru. Hari ibinyura mu itangazamakuru ryo mu Faransa, ntabwo turi bigeho. Ubu tugiye kureba ibinyura mu itangazamakuru yo mu Rwanda, ariyo ikinyamakuru igihe.com. Reka durebe inkuru yasohotse ku itariki ya 11 Mutarama ejo bundi kuwa mbere, ivuga kuri Edouard Balladur. Akaba yarahoze ari minisitiri w'intebe w'Umufaransa, kuri ngubu akaba afite imyaka 91. Rero ikinyamakuru igihe.com cyavuze yuko ari mu bantu b'ibanze bakwiye kuryozwa uruhare, niba ruhari, Ubufaransa bwagize muri jenoside yakorewe Abatutsi. Reka mu mwanya utubwire impamvu waba utekereza ko igihe cyanditse kigasohora iyo nkuru. Urakoze cyane. Iyo nkuru urebye banditse harashize iminsi ku itariki ya 4 niba nibeshya z'ukwa mbere z'uyu mwaka. Edouard Balladur waza minisitiri w'intebe yavuze yuko azasora inyandiko zerekeye n'amabanga y'u Rwanda, bazabisora ko nta kintu yirega yicuza ya kikosa yarakoze. Yakayo mu mpamvu yatanze uburenganzira ko mu kwa kane igihe azasohoka raporo ya komisiyo y'Ubufaransa ishinzwe kwiga kuba ari Ubufaransa kujya mu Rwanda, nawe azasora amabanga ye yabitse kugira ngo ibintu bijyanze avuga ati igihe nta kibazo mfite. Ubwo rero igihe cyanditse iyo nkuru mu rwego sinzi nabyita kujisha abanyarwanda, bashaka guhinduramo bavuga ko yaba aryozwa ibintu. Gusa ibyo mpamvu nkeka ko bayanditse nuko yavuze ko azasora izo nyandiko. Urakoze cyane. Umwaka w'1994 mu gihugu cy'Ubufaransa ari icyo bita cohabitation. Sobanurira abadukurikira icyo cohabitation bivuze ku muntu waba atazi politike yo mu Faransa. Urakoze cyane. Dutangiye twavuga yuko ku bantu bakurikirana ibintu by'imitegekere y'ibihugu hari uburyo bwinshi ibihugu biyoborwa. Hari ibihugu bikoresha dictature, igitugu, ariko akenshi ibihugu bigenda kuri demokarasi hakunze kuba uburyo bategeka. Hari ubutegetsi buba bushingiye kuri perezida wa repubulika, bita regime presidentielle, kuko perezida wa repubulika afite ububasha mu gihugu, ayobora ibintu byose. Hari ibihugu tuvuge nk'igihugu kiri presidentielle n'igihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari ibihugu barimo regime bashingiye ku matora y'abadepite, icyo gihe bashobora kuba bafite perezida ariko adafite ububasha bukomeye cyane
ni nko mu gihugu cy'Ubwongereza, ibihugu nka za Canada, ugiye muri Afurika ushobora gufata nk'igihugu nka Ethiopia, usanga minisitiri w'intebe ufite ijambo rikomeye cyane, perezida w'umuhango. Noneho n'ibihugu biba bifite ubwo butegetsi ariko bisa nkaho bivanze, ibyo bita semi presidentiel. Ubufaransa niko regime imeze, perezida wa repubulika afite ububasha bwinshi cyane ariko abugabana na minisitiri w'intebe n'inteko ishinga amategeko. Akenshi iyo perezida wa repubulika n'inteko ishinga amategeko bahuva mu mutwe umwe, bahuje ibitekerezo, usanga perezida wa repubulika afite ijambo. Ariko iyo badahuje, perezida wa repubulika hari minisitiri w'intebe n'inteko ishinga amategeko baba mu yindi mitwe batavuga rumwe, ibyo nibyo bita cohabitation. Mu Bufaransa biri mu itegeko nshinga ryo muri 1958 ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 10. Urebye kuva 1958 kugera 1981 abantu bayoboraga bari abantu bita la droite, ntabwo mwajya kwisobanura cyane ariko nibo bayoboraga icyo gihe kujya muri 1981 ubwo François Mitterrand yatorwaga kuba perezida wa repubulika. Icyo gihe amaze gutorwa yisanze inteko ishinga amategeko yari iriho badahuje imyumvire, biba ngombwa ko ayisesa kuko perezida wa repubulika mu Bufaransa wemerewe gusesa inteko ishinga amategeko. Icyo gihe amaze kuyisesa rero habaye amatora. Icyo gihe rero manda ya perezida wa repubulika yamaraga imyaka 7, y'abadepite imyaka 5. Ubwo muri 1986 rero habaye amatora y'abadepite ariko Mitterrand akiri perezida. Ubwo icyo gihe habaye amatora, ishyaka rye ryamaze imyaka 5 riyobora ryatsinzwe amatora, biba ngombwa ko hajyaho minisitiri w'intebe witwa Jacques Chirac, ari we ko habaye icyo bita cohabitation ya mbere. Iyo miyo cohabitation ya mbere nyine minisitiri yari Jacques Chirac, mu minisitiri barimo harimo Edouard Balladur, harimo Alain Juppé, harimo n'uwitwa François Lyotard. Ubwo rero muri 1988 habaye amatora ya perezida wa repubulika, François Mitterrand atsinda amatora, atsinze Jacques Chirac. Noneho ubwo Mitterrand nko muri 1991 irongeye yisanga afite inteko ishinga amategeko badahuje imyumvire, biba ngombwa ko ayisesa. Amaze kwisesa amatora, ishyaka rye riratsinda, bashyiraho guverinoma. Noneho mu 1993 kuko manda ye y'abadepite y'imyaka 5 hongeye kuba n'amatora y'abadepite, noneho ishyaka rye riratsindwa cyane, nibwo habaye cohabitation ya kabiri. Ariko ko François Mitterrand yarangizaga manda ya kabiri, Jacques Chirac yashaka kuba perezida, yashobora yumvikanye na Edouard Balladur yuko aho ngo yongere kuba minisitiri w'intebe, Edouard Balladur waba minisitiri w'intebe. Ni muri urwo rwego Edouard Balladur yabaye minisitiri w'intebe mu ntangiriro z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1993. Ubwo rero ibibazo byo mu Rwanda biba, Edouard Balladur yari minisitiri w'intebe, François Mitterrand perezida wa repubulika. Ubwo niyo cohabitation ya kabiri. Hari cohabitation ya gatatu yabaye yanatumye ibyo bintu babivanaho, biracyariho ariko bakoze no ku buryo manda ya perezida wa repubulika bayigabanya kugira ngo amatora ya perezida ajye abera hamwe n'amatora y'abadepite, ngo bajye birinda ko ibyo bintu byabaho, kuko iyo perezida ariho nyine ashobora kumara imyaka inayobora. Aho ntabwo mfite nubwo perezida aba yatakaje ububasha bwinshi cyane, hari ububasha ahabwa n'iteko nshinga agumana nk'ubushyiraho minisitiri w'intebe, ariko byumvikana ko amushyiraho amuvanye mu ishyaka rifite abadepite benshi, ashyiraho abaminisitiri akayobora n'inama ya guverinoma. Nko mu Rwanda igihe ejo bundi Edouard Ngirente yayoboye inama ya guverinoma, mu Bufaransa perezida wa repubulika niwe nyine ushobora kuyoboye inama ya guverinoma. Iyo adahari ntabwo inama iba, haba ibyo bita seminari ya guverinoma, cyangwa se yaba bari bahuje ububasha cyangwa batabuje. Hari ibindi byerekeranye na politiki yo hanze mu gihugu, ubundi igenwa na perezida wa repubulika. Niyo mpamvu ku bantu bibuka wenda batangiye gushira imyaka myinshi cyane, iyo mu Bufaransa ari cohabitation usanga habaye inama mpuzamahanga, perezida ajyana na minisitiri w'intebe barajyana, kuko bombi bagomba gusinyaho. Hari ibintu Ubufaransa budashobora gusinya perezida wa repubulika atashyizeho, atabihaye umugisha, nubwo yaba atabyemera ariko bagerageza kumvikana. Usanga rero nyine uko bimeze, ibyo bita cohabitation. Ako muri mu magambo make ya cohabitation ni kuvuga ko ari ishyaka riba ryatsindiye kuyobora igihugu, nk'umukuru w'igihugu riba ritatsindiye inteko, kubera yuko rero guverinoma igomba kwemezwa n'inteko bakayitora, bikaba ngombwa yuko perezida yumvikana
na minisitiri w'intebe akaba ava muri iryo shyaka bidahuje bigatuma igihugu kitayoboreka neza. Ubwo rero mu 1994 igihe jenoside yabaye Ubufaransa bwari muri cohabitation, Mitterrand uturuka icyo bita à gauche ayoboye na parlement iri à droite, abaminisitiri baturuka à droite. Nkaba ngushimiye kuri ibyo kuri amateka rusange no kuri icyo gisobanuro uduhaye. Ubwo ngubwo bakaba bivuga yuko ngo kuva icyo gihe niko mu gihe banditse ko abadepite benshi barabo mu muzamashyaka Union pour la France yabarizwagamo Edouard Balladur. Ibyo bintu nawe niko ubibona, niko wabize amateka mu Faransa iyo Edouard Balladur yabaga muri IPF? Baribeshye, urakoze, aho ngo baribeshye cyane. Igihe cya Chirac na Balladur hari ishyaka ryitwa, hari amashyaka birakomeye muri icyo gice bita la droite, hari icyo bitaga RPR, Rassemblement pour la République, na IDF, Union démocratique française. Amashyaka niyo yarakomeye icyo gihe, cyari cyane ishyaka ryitwa RPR. Donc ari Jacques Chirac na Edouard Balladur, Nicolas Sarkozy, bose bari mu ishyaka rya RPR. Icyo gihe bafata gutsinda abatora mu 1993, nabwira abantu dukurikije icyo gihe batsinze ku bwiganze bw'abadepite benshi cyane, kuko mu nteko y'abashinga amateka y'Ubufaransa habamo abadepite 577. Icyo gihe amashyaka uko ari abiri yonyine yagize intebe 474, n'ishyaka rya perezida rigira intebe 58. Icyo gihe rero batsinda iryo shyaka IPF ntabwo bigeze ribaho nibaho. Ikiri kintu babuze kitari cyo wenda babyitarije nuko icyo gihe mu Rwanda byari bimeze. Mu Rwanda icyo byari guverinoma y'inzibacyuho ya perezida Habyarimana na Nsengiyaremye Dismas, ariko yari amashyaka batumvikanye. Icyo gihe mu Rwanda ntabwo wabyita cohabitation, byari ubutegetsi bw'inzibacyuho, baragabanya imyanya. MRND ya perezida Habyarimana ifite 1/2 cy'imyanya ya guverinoma, none amashyaka yo muri opposition afite indi myanya muri guverinoma. Buri uko babyitanyije bavuze ko ngo bananiwe kumvikana bagabana imyanya. Oya, minisitiri w'intebe yagiye Edouard Balladur ashyiraho guverinoma ye wabashaka. Gusa icyo batumva nuko mu rwego rwa politiki yo hanze y'Ubufaransa hari ibyo minisitiri w'intebe adashobora gukora wenyine, perezida wa Repubulika atabihaye ijambo. Ariko guverinoma yari iriho, iri guverinoma irimo abantu bose ba EP na IDF. Nk'uko yabivuze, abarimo bari bakomeye cyane harimo Balladur yari minisitiri w'intebe, Alain Juppé yari minisitiri w'amahanga, Nicolas Sarkozy yari umuvugizi wa guverinoma, na François Léotard yari minisitiri w'ingabo z'igihugu. Urakoze cyane. Ubwo ni bya bindi abanyamakuru hari bo mu Rwanda bano bakorera leta baba barimenyereje kudasesengura, wenda niko umuntu yabifata, ariko biratangaje ko umuntu wese wajya no kuri Wikipedia izo information ziba zihari, ko bandika inkuru bakandika harimo huzuyemo ibintu bitari byo, kandi bari bafite kubishaka nko mu gihe cy'iminota 10 bakabona amakuru yuzuye. Ikindi cy'amakuru igihe cyavuze nuko Edouard Balladur yarashwanye na François Mitterrand kuri politike y'u Rwanda. Rero nk'umuntu usobanukiye, ese wadusobanurira koko niba ibyo bintu ari byo, ko wasomye amateka haba ayo mu Rwanda cyangwa yo mu Faransa, watubwira niba koko François Mitterrand na Edouard Balladur barashwanye kuri politike y'u Rwanda? Urakoze. Kubyo gushwana byo numva atari byo, nta n'impamvu banashwana. Akenshi ku bantu badasobanukiwe, we nubwo bikwira binuka, ariko akenshi politike yo hanze bita politike extérieure y'Ubufaransa akenshi ntagihuka, kuko igenwa na perezida wa Repubulika akabimikana na minisitiri w'intebe. Birumvikana ko ntabwo ari kimwe, Ubufaransa ntabwo ari kimwe nko muri Afurika, w'ingabo zaho usanga ari iza perezida n'umuryango we. Hano abasirikare n'abasirikare ba leta, guverinoma biriho yajya itajyaho, usanga abasirikare nta kibazo ugira ku ngabo z'igihugu. Ntabwo general runaka bahita bamuvanaho ngo bamufunge n'umuryango we kwa ko ubutegetsi bwahindutse. Ikintu cyabaye, hashobora kubaho kutabona ibindi bintu kimwe, ni ibintu bisanzwe mu bihugu kirimo demokarasi, ariko ngo barashwana ibyo uko babyanditse ni ibintu sinzi aho babivanye, ni ibintu sinabwa ko bitekinitse, ariko ni ibintu bidafite shinge na rugero. Cyabaye gusa ikintu tugomba kumenya ni uko u Rwanda n'Ubufaransa bajyanye amasezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare
yatangiye muri 2025 nibwo yabaye yasinywe amasezerano. Ahangaha icyo nanavuga abantu bagomba kumva ni uko u Rwanda n'ubu u Rwanda ni igihugu kigenga gifite ubusugire bw'igihugu cyo bita sovereignty nationale. Abantu kenshi bakunda kubyitiranya ntibumve neza. Sovereignty y'igihugu hari ibintu bituma umuntu uyobora, hari ibintu ashaka gukora wenda umuntu mu position adashaka gukora. Icyo gihe nyuma basinya amasezerano mpuzamahanga ni uburenganzira ko igihugu gisinya amasezerano n'ikindi gihugu. Icyo gihe muri 2025 hari amasezerano yasinywe ubasha ko yuko ngo basinyaga kwango bazategura jenoside. Ibyo byose ni ibintu byo kweshya. Muri amasezerano yasinywe rero nyine ari mu bufatanye bwa gisirikare mu guforoma yacyuye Perezida Habyarimana yaramaze kujya ku butegetsi, baravanyeho kujya cya Kayibanda polisi, noneho we atabishaka nyuma yuko akwamashiro polisi yayisubizeho ashyiraho gendarmerie. No ku kintu cya mbere harimo no kuba bafasha gushyiraho gendarmerie y'igihugu. Ayo masezerano yagiye asinywa bisanzwe, abasirikare b'u Rwanda bakaza kwiga hano mu Bufaransa, abasirikare b'Ubufaransa bamwe bakaza mu Rwanda muri coopération militaire. Ubwo byaje gufata intangiriro muri 1990 ubwo FPR y'u Rwanda. Icyo gihe Perezida Habyarimana yavuze ko yabanje kuba kweri nk'aho yatewe n'igihugu cya Uganda, no bituma haza abasirikare. Icyo gihe haje abasirikare b'Ububiligi n'Abafaransa nyine muri operation yiswe Norwa. Icyo gihe nibwo ibintu byafashe intera, nyuma abantu batangira kuvuga bati ariko murije abasirikare muri Afurika mu Rwanda, iske ntabwo mugiye kujya mu kibazo interne, kuko ubufatanye bwa gisirikare akenshi ni hagati batabarana mu gihe igihugu giteye n'ikindi gihugu. Ariko ari ikibazo kiri imbere mu gihugu usanga abantu babyitondera. Nibyo bavuga mu Kinyarwanda ngo umuntu ushobora kwirukanka ugasiga ikikwirukansa, ariko ikikwirukamo ntugisiga. Ubwo akenshi ubundi ufite ikibazo mu gihugu cyawe cya politike, akenshi uburyo hanze byanga kwibangamo, kuko bavuga bati ikibazo niwe mu gifite ni politike yanyu ntabwo kibanga mu byanyu. Nk'ibyo bintu by'amasezerano yasinywe nk'ejo bundi u Rwanda rw'ejo basigaye muri Central Africa baze kubasinya amasezerano, nabo n'uburenganzira bwabo nubwo ntawe uzigiye bayasinyiye, no gutazwenda ngo abadepite bayasinye, ariko bavuze ko bayasinye. Ubwo nyine ni mu rwego twayifatamo. Ni byiza nanjye ngira ngo nshimangire ikintu cy'ubusigire, kuko abanyarwanda benshi bakunze cyane cyane abari hanze bakunze kwitiranya politike yo hanze cyangwa kutayisoma neza, ugasanga bashaka kuza kwitambika mu masezerano u Rwanda rwakora n'ibindi bihugu, bakavuga ngo bashobora kuyabuza, kandi u Rwanda n'ubu Paul Kagame aruyoboye bimuha uburenganzira bwo gusinya ayo masezerano. Njye nkaba nababwira ati muharanire kugera ku gihugu cyanyu, kuko we yarabiharaniye aragifite, mwabikunda mutabikunda azakomeza asinya ayo masezerano. No kuvuga ngo muzagenda muza Abafaransa gusinyana n'u Rwanda cyangwa muzabuza Abanyamerika gusinyana n'u Rwanda, biba ari ugucurika icyo mwagombye guharanira. ahubwo mwagombye guharanira namwe kugira uburenganzira ku gihugu cyanyu, mukabwira Paul Kagame, ahubwo mukaharanira ko inteko nshinga amategeko ibanza igasuzuma ayo masezerano. Mbabona ariko ari bibi, ari cyo kintu cyiza abantu bagombye guharanira, kurusha ko bakumva ko bazicara mu bihugu bahungiyemo none bakabuza ibyo bihugu barimo kugirana amasezerano n'u Rwanda, kandi ari igihugu gifite ubusugire. Wadusobanura mu gihe jenoside yari iraba, operasiyo z'ingabo z'Ubufaransa zabaye mu Rwanda, kuko abantu bakunda kwitiranya turquoise. Ugeze kumva ngo turquoise yageze i Kigali kandi itarigeze igera i Kigali, ariko habaye ndakeka operasiyo niba atari 3 n'ebyiri. Ese niba uzizi wazidusobanurira? Ubundi muza mu Rwanda kuva 1990 kugera 1994 habaye operasiyo militaire enye. Ya mbere ni operasiyo yitwa Norwa kuva 1990 kugera 1993, barasika Francois mu Rwanda. Anakongeraho ko abasirikare babe mu Rwanda ari u Rwanda guverinoma witwa Nsengerahamwe Dismas wabisabye, abisabye na FPR bakabisinyira i Dar es Salaam, basaka ingabo z'u Rwanda z'Ubufaransa zigenda. Ndetse icyo gihe Abafaransa ntabwo bari babizi, babimenye nyuma y'uko basabye y'uko bava mu Rwanda. Twahoze tuvuga kare ko babafashaga, bagiye kubona abantu bafashaga basabye ko bava mu Rwanda. Bavuye mu Rwanda mu kwezi kwa 12 1993.
nuko bavuga ngo muri 1994 abasirikare bari baragiye. Operation yavuzwe n'umusirikare witwa General Didier Tozin bakoze muri 1993 inkotanyi zimaze gutera itariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri. Icyo gihe bazuje abasirikare gusubiza inkotanyi inyuma. Icyo gihe ndetse ngo batsinze bashikiye kwageza muri Uganda, noneho nyuma barabahagarika. Bari bagiye gufata ukuruje abasirikare benshi cyane bihimbara ingabo z'u Rwanda. Noneho byari twavugaga kare ko nyine bashyiragaho pression kuri Habyarimana. Icyo gihe banze ko batsinda inkotanyi ngo zigeze muri Uganda kugira ngo Habyarimana akirara akanabushyikirana. Uko abasirikare twe twatse byarangiye baraduhamagara baratubwira ati mufate ibintu byanyu mutahe. Bati ntabwo kunywa batwenge mutahe kuko twe twarangije akazi twakarangije twabatsinze. Indi operasiyo ya gatatu yabaye niyo muri 1994 baje gutwara abasirikare n'abafaransa baga mu Rwanda yitwa Marisi, yaje harimo n'ababiligi. Iyo operasiyo yamaze iminsi 3 cyangwa 4 batwara abantu babo harimo n'umuryango wa Perezida Habyarimana, umugore we n'abana na bamwe mu muryango bacya cyane. Noneho operasiyo yabaye ni operasiyo Turquoise. Operasiyo Turquoise yabaye ku kwezi kwa gatandatu kuko yemejwe na Conseil de Sécurité ya ONU itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu 1994. Icyo gihe rero yamaze amezi 2. Usanga iyo operasiyo abantu bashyizeho imbaraga cyane, ariko iyo operasiyo aho ikibazo cy'iyo operasiyo yabaye nuko yabaye inyuma cyane, bagiye bayisubiza inyuma baranze yuko iza ari amabara barimo banditse. Iyo operasiyo iza mbere yashobora gutuma abantu benshi barokoka. Iyo operasiyo nyine urebye icyo inkotanyi z'izo operasiyo nuko yatumye batica abantu bari barahungiye muri Gikongoro cyangwa na Kibuye, abantu b'abasivile, kuko iyo abangwa bawishe guverinoma no kubeshya abantu bose muri guverinoma bahunze muri Zaire ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa karindwi bahise bihungira bigira muri Zaire. Abenshi baranyuze muri Gisenyi hatari operasiyo Turquoise. Mu gihe ahantu hari operasiyo Turquoise hari abasivili benshi cyane, hari abafashe urabona kwabaye intambara bakajya bahunga birukanka batazi aho bajya. Aho hantu hatumye abantu bahitamo gutekereza bati dusubiye inyuma cyangwa se turahunze. Akenshi abenshi bashaka no kwisubira iwabo, gusa icyatumye abantu bagarukaga nuko iyo barengaga aho operasiyo Turquoise yari iri ku Gikongoro bambutse Butare barabamaraga nyine. Hari abantu benshi cyane biciwe bambuka ku Gikongoro bagiye Butare bakicirwa abantu. Noneho amakuru akagaruka ko abantu bagendaga bavuga bati twasize bari kuri bariyeri, twasize bagiye babajyanye. Ibyo byatumye n'abantu bahunga nyine. Ariko operasiyo Turquoise yakije abantu, ahubwo ikintu abantu bakwiye kwagirwa, operasiyo Turquoise igenda yasimwe na operasiyo ya ONU Januari ya 2 basigaranye nyine izo zone, harimo na zone ya Kibeho. Inyuma bamaze kujya n'abantu biciwe Kibeho. Ibintu ntabwo bakwiye kuvuga cyane ngo babishyire hamwe. Donc kumva habaye operasiyo muri bakeya enye. Urakoze cyane kuri icyo gisubizo. Reka dukomeze dusubire inyuma gato y'umwaka mu kwezi kwa Werurwe 2020, aho ikinyamakuru Igihe akadomo.com cyatangaje ko mu mwaka wa 1993 Ubufaransa bwakomeje gufasha leta ya Habyarimana yateguraga jenoside. Ubwo rero icyo gihe banditse ibintu byinshi cyane, harimo n'amabaruwa Ubufaransa bwanditse. Ibyo wenda bikaba bizahuzwa n'ikintu umuntu ategereje, ariyo umwanzuro Abafaransa bazafata ejo bundi mu gihe iriya komisiyo yiga amateka izafata bamaze gusuzuma archive bamaze kugeraho. Ndagira ngo wenda ubwire abadukurikiye ibintu amabaruwa amwe ubuyobozi bw'Ubufaransa bwandikaga buvuga kuri guverinoma ya Habyarimana. Sinzi niba warayasomye, niba warayasomye ndagira ngo ugeze ku badukurikira icyaba kirimo. Urakoze cyane. Nagize amahirwe yo gushakisha amabaruwa umuntu akagenda yasoma kugira ngo umuntu asobanukirwe. Ikintu cya mbere umuntu yavuga nibyo koko muri 1993 hari ingabo z'Ubufaransa muri operasiyo yitwaga Nurwa. Icyo gihe bafashaga ingabo z'u Rwanda kuko bumvaga ko
u Rwanda rwatewe nyine n'abantu baturutse Uganda ariko muko kubafasha ntabwo bafashaga gusa gutya babaga nyine imbaraga za gisirikare ariko ku rundi ruhande icyo nasuye mwaba nuko bashyaga n'igitutu kuri perezida bamubwira yuko nubwo bafasha ingabo z'u Rwanda ariko ko ibibazo bihari ari ibibazo politike kandi ko ari we wa mbere ugomba gufata mbere mu kanga ibibazo biri muri politiki mu gihugu abikemura ubwo rero hajya habaho ibintu byinshi cyane ibintu byakomeyeho cyangwa kuko umva FPR nayo ivuye muri Uganda ifashwa na leta ya Uganda kuko ntabwo bazaga leta ya Uganda itabizi ubwo rero mu cyangwa twari igitero cyabaye ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri icyo gitero nyine cyatumye ingabo z'u Rwanda zitsindwa none yanabivuga igihe baratsinzwe nyine basubira inyuma cyane ku buryo habayeho umukino witwa Bigentoza wabivuze hari operation yabaye uwiza abasirikare b'Abafaransa bajya kurwana n'inkotanyi bisubiza kuko baraje basanga abasirikare b'u Rwanda bari kumwe nyine mu rugamba nyine ngo bari bageze hafi Kigali niba nibukane hafi ya za Shongi bise abantu bari Kigali icyo gihe bonye kigera umwana w'imyaka 13 twumvaga ari ibintu babivuga ariko ubu ngubu usomye apete usanga ari ibintu byari bikomeye cyane kuko Kigali igiye gufatwa tugera abasirikare b'Abafaransa baraje bafasha barongera gufata abasirikare bamwe b'u Rwanda barorganiza ba morali nyine barwana inkotanyi bazisubiza inyuma noneho hagati aho ariko ubwo bashyize boreje n'amuza n'abasirikare boreje n'intumwa z'Abafaransa zagiye muri Uganda bajya kunegusya na Perezida Museveni noneho nyuma bareba na Perezida Habyarimana icyo nabonyemo bagiye kwa Perezida Habyarimana baramubwira bati abasirikare bawe ntibarwana nta kigenda ariko bagasanga ntacyo umubwiye ati nimufashe nibatera hano ningiye ushyikiye Ubufaransa muri aka karere ntabwo mushobora kujya banguna ntabwo mushobora kunirana ntabwo uyumvaga atabyumva nyine abavuga ati ntabwo sinyaka ko mwantererana nyine ubwo rero mu matora bakora Perezida w'Ubufaransa bati tuvuye mu Rwanda Habyarimana abasirikare be byarangiye nta jambo kibafiteho nawe kwa ko tumufasha yumvishe ko byarangiye nyine Perezida Habyarimana ageze aho yiberaho Abafaransa bari kumufasha nta bindi gukora muri politike nyuma bajya kureba umupozisiyo yari imbere nabo ntabwo mwumvaga ikibazo bari bereye muri baba barafite ingingi bati okay nibyo koko inkotanyi ziteza ikica abaturage ariko none ifoke Habyarimana aho kugira ngo dufate ubutegetsi ubwo na FPR bagiye kwa Museveni nawe ngo yageze aho bakuna ikintu Habyarimana kimubwiye cyakwa nyine bamushyira igitutu yemera yuko haba imishyikirano yongera igatangira noneho niba banababwira ibintu byazo umutampo n'Museveni nawe bwa Faransa avuga yuko bazasaba inkotanyi zigasubira inyuma mu birindiro zarimo mbere ya tariki ya 8 z'ukwa kabiri noneho iyo birindiro bavuyemo hakaba zone n'ibitarize aribyo by'ijana byaje kurikirana nyuma baje kugitaza umutampo n'ubyo nasuye mu baruwa n'ubwo Faransa bwari bufitanye ubufatanye n'u Rwanda ariko bari baratangiye gukora ko ibintu byarangiye ko mu rwego rwa politike imyumvire ya politike yari hasi cyane akenshi iyo unabisomye nubishe ngize agahinda gusoma amabara nk'ayo aho usanga ukuntu bavuga abantu bayoboraga u Rwanda nyine wumva ari ibintu biteye ikibazo cyane sinzi niba wadubwira amwe mu magambo nk'ukuntu bavuga Perezida Habyarimana amwe muri ayo magambo kugira ngo abadukurikira nubwo umuntu aza kuyashyiraho batumva ururimi rw'igifaransa biyumvira ubwabo ayo magambo ayo magambo wa mugani ateye agahinda ariko ashobora no gufungura abanyarwanda ubwenge hari nk'ibaruwa yanditswe ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa kabiri mu cyana gatatu yanditswe n'uwitwa Pierre Joxe yari minisitiri w'ingabo z'igihugu icyo gihe yani ibaruwa ni note n'akabaruwa yandikiye Perezida w'Ubufaransa François Mitterrand amubwira ati ikibazo u Rwanda ati mpangayikishijwe n'uburyo twitwara mu Rwanda
n'uburyo abasirikare bacu bagera kuri 900 bashobora kwisanga bagiye mu bibazo kuko ingabo z'u Rwanda zitakirwana ku rugamba. Ati ngubu hari impunzi zijya kuri 900 ziryamye hafi y'umujyi wa Kigali, atariko iyo urebye ukuntu bameze usanga FPR yongeye kuziteramo zayangira mu mujyi wa Kigali hose. Ati simbona ukuntu FPR muri mu kwezi kwa 2023 ati simbona ukuntu FPR yakwemera gusubira inyuma kandi iri hafi gutsinda, kuko urebye isufiko ngo batera gatoya bagafata igihugu, niko bavuga icyo gihe. Ati nanone ati kubwira Museveni ntabwo dufite, kuko Museveni twege ntabwo ubasha cyane kumufiteho cyane. Nanasuye yuko Museveni kuko ni igihugu cyakorejwe n'Ubwongereza, ahubwo ko France ntabwo bari afiteyo icyo nakwita imbaraga cyangwa se influence zikomeye cyane. None byaba ngo urukwako kuri Habyarimana kuko ko twamweje amakompanyi yo kurwana yumvishe agiye mu mutuzo. Donc yumvishe ko ari mu muyobozi wa Afrika Ubufaransa bukunze cyane, donc byatumye atagira ikintu kindi yongera gukora, haba muri politiki y'igihugu ntabwo yakoresha imyumvire ye yumvikane n'abamurwanya. Donc kubera ko yanze kuba kwizima muri politike, ntabwo afite ububasha bwo kuba yakora icyo mobilisation muri Amerika, kuko babati Perezida Habyarimana yariryamiye ntashaka kuba kwizima muri politike. Kubera izo mpamvu bituma byaraciye intege abasirikare barwana, ubwo bakamanuka. Donc bakaba bati ubungubu ikintu gishoboka nuko igihe FPR ishobora kurwana, abasirikare bacu bashobora kwigusanga abasirikare b'Abafaransa bari kurwana bonyine n'inkotanyi, kuko bavuga bati ubungubu icyo dufite ni uko ngubu FPR yongeye gutera abasirikare bacu b'Abafaransa rero twasanga bari kurwana bonyine n'inkotanyi. Ubwo rero bakaba bati ikintu gisigaye cyonyine nuko tubwira Habyarimana yuko tumubeshya, tumutera ubwoba yuko tugiye kwigendera, bigatuma wenda yoroshya imyumvire ye cyane, no kubwira kuri Museveni akaba yabwira inkotanyi ziyasubira. Ubwo nibyo nk'iyo niba banditswe mu kwezi kwa 2023. Urakoze cyane. Wenda ibyo ngibyo umuntu yavugaho nuko nk'abantu icyo umuntu yavuga nuko abantu batarumva ko abazungu bagira iyi discours ebyiri, nako icyo nasize kuravuga icyo bakubwira iyo bari imbere ngo baragufasha, n'ibyo bavuga ari byo barasesengura igihugu cyawe uko kimeze. Ibyo wenda bikaba byabwirwa abantu FPR ubungubu yumva ko ifite abazungu bayishyigikiye yuko bazakomeza ntibakemure ikibazo cya politike hagati y'Abanyarwanda, cyangwa n'abandi bumva yuko bazajya gushakisha abazungu b'amatibihugu ngo baze kubafasha. Abamatibihugu baba bareba inyungu zabo, umuntu akunze kubivuga ko ntabwo babyumva. Ibyo wenda ni ikimenyetso cyerekana ko Ubufaransa bwafashaga Habyarimana kuko ariko bari baramurungurutse, barabonye yuko yanze kuva ku izina rya politike, ko ingabo ze zitarwana, kandi ko nibakomeza kubaguma bazisanga bari ku rugamba bonyine bamwe bararwana n'inkotanyi bitera muri ibyo bibazo. Ubwo wenda tugana ku musozo, sinzi niba ari irindi jambo waba wifuza kuba wabwira abantu babaza kureba kino kiganiro, noneho tukabona gusoza. Urakoze kwango umuntu asoza ikintu yavuga nuko bavuga yuko Abafaransa bagize uruhare mu gutegura jenoside. Nyika ko bisomye mwe n'aya mabaruwa usanga ari ibintu bitandukanye. Urebye ibivugwa byagiye bishyirwa hanze cyane n'ibyanditse usanga bihabanye cyane. Bisomye amabaruwa bafashaga abantu, ariko bafashaga ntabwo bari barangaye, ntabwo bakoraga ibyo bashaka. Babonaga yuko bafite intege nkeya, bakanavuga ati turabona bafite intege nkeya, bakabizamura bakabwira abayobozi.
ku buryo n'ingabo z'Ubufaransa urabona nka opposition nyine nabo bumvaga Abafaransa bagwa mu Rwanda kuko nabo bari bafite urwego rwa FPR ariko bakinaga politiki aho bati bo reka dushyikira Abafaransa bagume hano ariko ntabyo Imana twe kubishyira cyane n'inkotanyi wera twe tuzasohokamo hagati urumva iyo myumvire yose nyine iri mu byatumye nyine ibintu byariho cyane kandi biba kuko urumva iyo urebye inyungu ya politiki yari hasi cyane bikaba byaratumye nyine igihugu inkotanyi zifata igihugu ubwo rero icyo nakongeraho ni uko umuntu ategereje ibizasohoka muri komisiyo ko bizasohoka mu kwa kane ape ikintu nakwibaza nkeka ko ni raporo itegerejwe cyane icyo izasohokamo cyose bizatera ikibazo gikomeye cyane kuko njye ku giti cyanjye ntabwo mbona komisiyo y'Ubufaransa yishinja igihugu jenoside sinzi mu cyana wa gatatu abantu bari barise icyo gihe aho bita les intellectuels cyangwa se abantu bari icyo gihe bari bazi ko ijambo jenoside rivuga ntibari barizi niba n'abari bazi uburemere rifite simbizi uko babivugaga ariko icyo nzi cyane muri iki gihugu ijambo jenoside ntabwo ari ijambo ryoroshye ntabwo rero nabona igihugu gifite abasirikare hanze gikomeza kohereza abasirikare hanze muri za Mali gishobora kwishyiraho umutwe wa jenoside kikaba ko cyakoze jenoside cyane cyane ko reka nkunganire gato kuko hari ikintu abanyarwanda kuko abanyarwanda banyika ko tutajya kubera abanyarwanda amakimbirane ari hagati y'icyo bita abahutu n'abatutsi hari igihe abanyarwanda bibagirwa inyungu z'igihugu cyabo aho ngo cyapfa nuko abafaransa bazi uburemere bw'ijambo jenoside kubera yuko umuntu wese wize amateka y'intambara ya kabiri y'isi akareba ya jenoside yakorewe abayahudi akareba ibihugu byari byizemo uruhare biratangaje ko mu gihugu cy'Ubufaransa mu nkiko z'Ubufaransa umuntu wa mbere washinzwe icyaha cya jenoside ni umunyarwanda bivuze ngo abafaransa bo mu gihe habaye imanza ku bafaransa barinze igihugu cyabo ko cyajyaho icyo kintu ariko icyo njya ntekereza nkavuga ni uko ari n'u Rwanda abayobozi b'u Rwanda nibo bashyiramo ntabwo birumvikana ko umuntu wakoze jenoside ntabwo mvuga ngo nahanwe yagomba guhanwa ariko njye aho binangariza ni uko nk'iyo uje kubwira abantu bo bagize ubwenge wenda umuntu ashobora no kubigaya bagakora ku buryo nta mwenegihugu wabo ushinjwa icyaha cya jenoside we ukaza uri umuyobozi uvuga ati ahubwo n'abatarayikoze ndimo ndabiyibitirira ni ukuvuga ngo abanyarwanda wagira ngo ntabwo bazi uburemere bw'ijambo jenoside wenda nako kantu ashaka kongeraho reka mureke ukomeze nibyo utanze urugero rw'Ubufaransa n'umubirigi umuntu wa mbere washinzwe icyaha cya jenoside ni umunyarwanda byabeje ubundi witwa Muza ndetse Fabien ni umuntu wa mbere washanwe n'icyaha cya jenoside rero numva ko ari ukwibeshya cyane yuko iyi komisiyo abibwira ko izasohoka igashinja uruhare Ubufaransa baribeshya cyane icya kabiri iyo komisiyo izasohoka raporo abantu bagomba kwitonda kuko tuzaba dufite ni nko kuri filime ariko bakerekana image gusa bazatwereka kote y'Ubufaransa yonyine gusa ariko abantu bose bazi ko ibintu byabaye mu Rwanda ari ibintu byarimo ibihugu byinshi cyane by'amahanga sinyeka no ku Bufaransa bwonyine umuntu azahera ku ifoto imwe umuntu akavuga kuko filime yagenze ukavuga wenda hari ibiti byinshi hari ibiki ni nko kureba nyine filime ukareba kamera imwe yafashe ibintu hari ibintu udashobora kubona icya kabiri ikindi kintu nakongeraho ni uko iyo urebye ukareba n'izo mpapuro ibyo twahera bya baradire avuga ko azabisora ukareba n'uburyo perezida w'iyo komisiyo yahise abishyigikira akaba ati byiza cyane ahubwo nibaje ukuntu yemewe kubisora nyine bigasohokana n'iyo raporo ubundi abantu uko byari biteguye nyine kuko agomba gusohoka yonyine ubwo noneho utangiye gusohoka hazamo n'abandi bantu bati ngo natwe impapuro zacu tuzazisora ntacyo twishinja nkeka ko wenda ari nk'uburyo bwo gushyiraho kubana presiyo kuri iyo komisiyo
dore ngibi ntacyo twahinze birahari kandi koko iyo urebye n'ukuntu hano muri iki gihugu abantu bayobora igihugu reka ko abantu batari kwicara ngo babwire ngo bagiye gukora jenoside ngo batange umugisha ibyo ni ibintu bambeshyaho cyane hariho nyine nabwira abantu ko twategereza raporo ikazasohoka ahubwo nyine tukaba tuzibaza ukuntu u Rwanda ruzabyifatamo kuko ni ibintu bizaba bitangaje cyane tugatwebye gufatanya na gisirikare nanavuga yuko iyo ahubwo ikibazo cyabaye ni uko buriya Habyarimana ashobora kuba ashaka kumufasha bikamunanira kuko iyo n'abasirikare boherezaga mu Rwanda b'abasirikare b'abahanga bakomeye cyane nk'ubu umugaba mukuru w'ingabo z'Ubufaransa yari muri operation Turquoise ari umusirikare uretse kujya muri retraite mu kiruhuko cy'izabukuru icyo gihe ari mu Rwanda ari kapiteni yari umuntu w'ingabo zidasanzwe z'Ubufaransa abantu bezaga mu Rwanda bari abasirikare bakomeye nikakuba icyo gihe rufite amahirwe yo kuba rufite abantu bagiye inama bya gisirikare ariko icyo gihe abantu barinaniwe abanyeka ko abantu kuba barazamutse bakagaruka mu Bufaransa bakabaha imyanya ikomeye umwe akabera ingabo z'igihugu undi akaba yari amwungirije yari ingabo zidasanzwe yari ingabo zo muri Mali nuko ari abantu bafite nkeka ko abantu baba barakoze jenoside baragiye mu byaha by'intambara iyo myanya ntabwo bashobora kwiba ibyo ni byo abantu bagomba kujya batekereza bakabitekerezaho bakirinda abantu bajya kuvuga mu binyamakuru wenda bahoze mu gisirikare bakabamo kare bafite amagara amwe n'abo bantu ariko bakaba baravuyemo wakwibaza impamvu umuntu umwe aba yaravuyemo we akabamo kare akaba ari we gashinja bagenzi be mu gihe abasigayemo bakoreye igihugu cyabo neza bagumyemo numva iki kibazo cyane cyane ku Banyarwanda icyo nabagiraho inama ni uko ibi byose tuvuga ayo mabara tuvuga ni ibintu bihari hari amasite biriho gufata umwanya nagira inama abantu kugenda bakabisoma kuko akenshi nta mabanga asigaye urebye biri hanze numva nta yandi mabanga akomeye cyane asigaye byose biri hanze urebye ndagushimiye cyane ko wafashe umwanya wo kuza ubwo n'ikindi gihe tuzagutumira cyane cyane ko ejo hasohotse inkuru nyinshi mu bitangazamakuru byo mu Faransa mu kinyamakuru cyitwa Le Monde akaba ari inkuru zivuga ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi ababa bazisoye akaba ari abantu basanzwe bakorana na FPR harimo za Sylvie n'abandi benshi bakorana na FPR hakaba hakekwa ko nabo batangiye gushyiramo ingufu kugira ngo bashyire pression kuri komisiyo y'amateka ubwo rero ni ibintu tuzakomeza gukurikirana ngo turebe uko bizarangira kuko icyambere ni amateka y'u Rwanda n'amateka y'igihugu cy'Ubufaransa ariko nk'uko abanyepolitiki b'Abafaransa bakunze kubivuga kandi nabo babikomojeho mu Rwanda ntago ari igihugu cy'Ubufaransa cyabazwa ibyahabaye gusa kuko hari na Amerika n'Ubwongereza nabo bakunze guhita bavuga ati kuki batajya bareba Amerika cyangwa Ubwongereza ubwo wa mugani bizaba ari kureba filime irimo irakinwamo umuntu umwe ariko ngiye gusa ikintu najya nibagirwa n'ukuntu mu mwaka w'1996 Abafaransa banze yuko ari Abanyarwanda bisha abandi Banyarwanda wenda nkaba nabwira abantu ko igihe cyaba kigeze kugira ngo ibibazo byacu tujye tubikemura hagati yacu aho kujya gushaka abazungu rero ndagushimiye cyane ubwo n'ikindi gihe tuzishimira kukwakira ikindi nakongera ndangiza kubashinja cyane cyane ku Banyarwanda bakunda gusoma Ubufaransa bwari mu Rwanda bwajyanye n'ibintu by'igihe cyanditse bajyanye mu Habyarimana bakoze ibi icyo nababwira nibarebe operation barimo muri u Rwanda no muri Central Africa uko barinze abagore ba Perezida Touadera uko bitwaye ari ahantu barebye neza bagasesengura basanga ibyo bari gukora muri Central Africa bijya gusa nk'ibyo abasirikare bakora mu Rwanda nuko ngo mu kwinjira hari igihe wenda ikosa rishobora kuba ni uko wenda abantu bakwinjira mu bibazo by'ikiri gihugu ibyo bita ibibazo interne aroke biba bitari ngombwa aroke ibibazo interne bigomba gukemurwa mu buryo bwa politiki ubwo rero nkaba mbwira nk'uko yavuze ibibazo byabo byo mu Rwanda muri Afurika n'ahandi hose
ntabwo ari abasirikare bavuye hanze, nta muntu uzigirwa hanze ngo azi gufata abanyarwanda ngo akemure ibibazo byabo. Twebwe abanyarwanda ubwacu tugomba kwicara tugakemura ibibazo byacu. murakoze cyane. Aha ni naho dusoreje kino kiganiro cyacu. Reka nongere nsabe abatakora subscribe kukora, mbashimira mwese ko mwakurikiye kino kiganiro, mbisabira kandi mwagikunze kugisangiza n'abandi. Mugire icyumweru cyiza kandi n'Imana y'u Rwanda ibane namwe. Manube hafi, manube hafi maze utabara isi yawe, dore warayiduhaye nayo rubanda ruranga, twe dushaka kubana nayo rubanda ikabyanga, twe dushaka urukundo nayo rubanda ikabyanga, iyo rubanda ni twebwe. Tabara abatuye isi Mana, oya ntibakakubeshye, birabananiye Mana.